Vamo kintu, vamo, vamo. Zariye amafaranga. Oh. Umva cyokoze ntureba utu tunasize. Urataraza wifate na selfie. Iyi ni iyanjye. Amafaranga se? Umva nshyashya. Mutanjya se sha? Oya. Oya, ntabwo. Harimo andi mo imbere wowe. Irimo ayindi. Sawa. Iyoroshye, iyoroshye mwana we, ntuvuge. Ndayifite, ndayifite, ndayifite. Ushyira ku mutwe, ushyira ku mutwe mwana. Aho ndayifite, ari gabanya n'amagambo, ntayifite. We umva, uceceke, ntuvuge, ntuvuge. Ko twakwa. Cyayayo turayarya. Ese ubundi ndagenda gupfa? Arya menshi toka, reka, rekura, rekura. Buriya abantu. Urajya ugira hasi. Ariko sha biraremereye, reka tube tubikije hano, tube tubikije hano. Mwiriwe neza ariko? Mwiriwe neza. Twe kugira ngo tubikire kano kabafure, twe tuvuye kugura, tugiye kugura akantu hano gato hano hepfo. Tugaruka tugafata. Nubwo yanze kugira kandi turi kuvunika. Hari icyo se umuntu aba yagashyize aha ngaha? Nta kibazo, n'umushyize hano. Ariko mubanguke. Nta kibazo. Kuko ngiye Ese mabuja, ntabwo tuziranye? Ntabwo uzi ko ndi hano hafi? Oya, mubanguke, ntayo. Mabuja, turahita tuza. Iyi, mubanguke, ngiye kugenda. Turaje, turatunganye rwose. Amaze kuba heza. Uyu mushinga wo kuza gukorera abawutekereza ahantu hafi na kera rero. Ko abantu ntibakire. Twiza. Twiza. Records. Finesse, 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 finesse. Mabuja, Oui. twari tugarutse kubitwara. Muraje. Ngiyeho nashyize. Twari turi gufata kamwe hariya hepfo. Ese ni ibiki? Kuki mwari mwaje? Ni bafure. Hey, ni amabafure. Mwayigurishije se? Ngikeneye ahubwo. Natwe twayiguze tuyikeneye. Iyi ngiyi. Uyishaka wadutuma. Iyi, Ariko aho se wazadutuma. Fata muzayinzanire. nimero yanjye. Eh. Reka nandike nimero yawe. Ako wenda njye kamanze ngenda. Hanyuma? Kigali zimantereza uransanga mu nzira narari. Ni kangahe? Mbwira disi Kanze. uzanzanire. Ndaje nziguhe, reka maze mukorere. Uzimubwire mwana. Reka nze, ndaje nzimubwire. Utayikubita hasi, irahenze mwana. Nawe ndayishaka. Nzana mushyiriyemo nimero yawe. Oya, yimbwire, nta kibazo. Nta kibazo. 07811052. Ntacyo, nzabavugisha mu gihe. Sawa sawa, mwakoze. Yego, sawa. Mwiriwe hano. Mwiriwe, karibu mama. Ayo mavuta se agura angahe? Iyi presori ni 500 yonyine, 50. Hari n'ibindi biceri mwari mungemo. Ntuyahamane rero, ntungane. Birahita bihura. Murakoze. Nawe murakoze. Yemwe. Karibu muzehe. Muraho yemwe. Muraho neza. Amakuru bana? Ni meza. Muraho yemwe mukuru. Ni karibu. Muraho yemwe mukuru. Muraho neza. Kagira abana. Amakuru? Ni meza. Murashaka iki? Akantu nshaka. Bon. Mbogisa. Utubogisa ni 4,500 utu twombi. 3. Kandi akambara ko konyine bakajya gusenga. Urajya ukambara. Iki se ni iki kandi mwasize? Ni agaporomosiyo biba byarazanye, twebwe hano ni nko ku kiranguzo. Hari ukuntu usanga rero aba baba barabikoze, barashyizeho n'agaporomosiyo, barashyizemo iyi karamu wayiha wa mukobwa wawe ntiyiga se, ntacyo kakaba kabagenewe. Yego. Agenda kwishyura angahe? 4,500. Ese wa mukobwa nabonaga hano agiye yewe? Dafuro, Dafuro, cyo hano mubwire mukuru. Nakwitabye muzehe. Ntunzige tumanukane hano, ndenze hariya hantu koko. Wowe ushaka kunsiga koko? Ntabwo ngusiga, ahubwo Akanishyura nuko angahe? watinze. 4,500 muzehe. Ni 500, ntabwo wakuraho 500. Oya, ahubwo ni ku kiranguzo kuko ubundi ahandi ntabwo ari uko biba bimeze pe. Nko ku kiranguzo hano. Ko mwabuze uko mwicara Aho se? reka Bimeze bite? ndebe ukuntu nakura mu mufuka. Ngaho ari kure se. Ntabwo muzehe nawe Umusaza rwose. ibintu bye byose ni ubukomedi ahari. Kugira ngo batakwiba ahari. Ndakwishyura angahe? 4,500. Wagira ngo se ntakwiba ko tugiye kujyana? Oya, aba Yewe. bajura barasase. Reka ndagira nte, ntabwo niba ahubwo. Aho mungarure rero. Ntacyo, reka nta tubagarurire. Ubwo ni 500. Ngaho ibi ni ibiki se nyagasani? Bigenze gute se kandi wowe? Ni mu ntabare, aha hantu hasize amafaranga kare, ariko hakaba hari abantu nigeze kubikisha, nigeze kugira kureka ngo babike ikarita aho ngaho, ariko se ko nahise nkinga nkagenda mperekeje umuntu? Ni mu ntabare we, amafaranga yanjye yose araranka. Ni ibiki se kandi? Uzana 500. Oya, ubusanzwe njye mbika aha ngaha. Abantu bagenda ndakinga rwose, simpamye ko yaba ari bukamamagare mu mudugudu. Ibi biki se mwuka byaramwe? Nta faranga namba, nta kintu na kimwe kiri aha ngaha. Bose utamaye amafaranga yanjye. Oya, ntayo ndetse nta kintu kimwe kiri aha ngaha. Egere wa musaza we nawe uhamagare mu mudugudu ahubwo bitarakomeye. Byagenze ute ko mwatabaje cyane? Byagenze 500 yanjye. Ijya wa musaza we nawe. Barakwibye se ubwo 500 yawe? Satani, satani. Twumvikane. Umva rero mudugudu. Yewe, amafaranga 500, twumvikane. Oya, nta kibazo, nta kibazo. Kare. 500. Kare nahoranye n'umuntu ahangaha yaje kunsura. 500. Ariko namuherekeje ndazamuka. 500. Hakaba hari abandi bantu nigeze kwakira baje kumbitsa ikarito, ariko barabona ibahereje ndakinga nta None kibazo. ikibazo ni uko None ndinjiye ndaje, oya, ndinjiye ndaje nsanga amafaranga namba, nta faranga namba, amafaranga nta kintu ariko muzehe muhare nawe cyangwa kikora kimwe. Uretse ko nduzi igihe umuturage bapanze umugore amafaranga sinabona yaguhaye. Umukobwa we wari umuhaye ariko amafaranga Ntabwo bishoboka. Turabwirwa n'iki ko amafaranga uraye? Musubize. Musa musiga. Muhe amafaranga yomereza ibyo naguhaye. Musubize ibyo yaguhaye hanyuma amafaranga. Ibiki byabaye bagenda. Wowe si byagenze bite? Iki ni ibiki? Ni ibiki? Ni ikibazo ki? Byagenze bite muzehe? Muzehe, ni ikibazo ki? 500. 500 ni ukuvuga ngo iki? Wowe waraguze iki? Wayataye? 500 ni iki? Ariko simbabwira ko ari 500. Wayataye ni? Wayataye? 500. Nta kintu na kimwe gisigaye. 500, zana zana. Musubize umusaza amafaranga Nta ye. mafaranga nsigaranye. Musubize amafaranga ye yaraguhaye. Ntayo nsigaranye. Ayo yaraguhaye uyashyize he? Hanyuma se ibyo namuhaye ngiye biri hehe? Muzehe, musubize ibyo yaguhaye. 500. Eh, 500. Reka yaguye kuri telefone ntacyo. Oya, telefone. Ayo yaraguhaye mu ntoki. Ariko si uyu musaza nk'uko abyara. Ariko mworoshye ibintu, mworoshye ibintu. Wowe urabona uracyari muto, uyu ni umusaza. Gerageza woroshye ibintu kugira ngo ibintu bigende neza. Eh? Kumbe nagutuye hasi. Muzehe ihangane. Muzehe ihangane, Ibintu ihangane. by'urugomo nawe ufite hano muri uyu mudugudu. Oya mudugu. Nese Nijoro abantu bareba banywera inzoga aha barasinda bararwana. None uriririsha ngo bakwibye amafaranga. Vamo kintu, vamo, vamo. Zariye. Amafaranga. Umva cyokoze, ntureba. Dutu tenesi. Urataraza wifate na selfie. Iyi ni iyanjye. Ntabwo niyibesha rukuri ndimo. Hanyuma se nk'uko nimwinjira muri usanze amafaranga nta kintu amakiranga. Usanze ingufuri baraciye. Nsanze oya, nsanze hegetseho nyine ndakinga Usanze hegetseho. Ninjiye sinabitse ndagira ngo nuko naba nibeshye ku Ntabwo kintu. tuzi ngo wari ufite amafaranga angahe. Kemura ikibazo cy'uyu musaza birangiye. 500 nyine yamuha ntahumure, ariko mubanze mumfashe ugeze mbese njye simfite ikibazo. Tugufashe iki? Batubwire tugufashe iki? Mumfashe mbashe kumenya abanyibye. Ushinzwe umutekano inaha se? Kuba dushinzwe umutekano, hanyuma dushinzwe n'umutekano hano iwawe. Iyo tubwira ngo usanze urugi barwishe, iyo tubwira ngo bagutoboreye, n'ubundi dusanze wowe urafungura hanyuma ngo bakwibye. Ngenda afunga igihe ngo nuko nibagiwe gufunga, ariko mu by'ukuri ngeze imbere nisanga None hanyuma ubuyobozi nibwo burazira amakosa wakoze. Mwamfashe nkabasha kumenya baba Ubwo twabwita uburangare, ni uburangare. Ariko ubuyobozi ntabwo buzaba polisi ya buri muryango wa buri Ubwo ni muturage. uburangare wagize. Umuturage nawe agomba kwirindira ibye. Agomba kwirindira ibye. Siko bimeze mudugudu? Ese mwa bantu umuntu atanga umutekano wa buri munsi, niko umuntu aranga ambwira umuntu ngo namuhereze amafaranga y'umutekano bwa masuku n'ibiki byose, ntabwo umutekano ugiye munkorera aha ngaha ni uwuhe? Igihe ngiye nkaza ngasanga urugi rwanjye ntabwo rukinze. Amafaranga se. Nshyashya oya. Harya se sha. Oya. Oya, ntabwo bishoboka. Harimo andi mo imbere wowe. Irimo iyi ngiyi. Ahubwo garurira umusaza amafaranga ye cyangwa Uyu musaza amafaranga yagende, naho umutekano wo ntabwo Ubwo agomba sinjya nkunda kugira kuwurirwa. kamere mbura abizi mu kwishyura nishyura kare ibintu byose haba umutekano haba isuku. Niba ntatse ikibazo nimumfashe ibyo umusaza ibyo n'umusaza nimutureke ndamugarura mwihorera. Sibyo? Urifuza ko tugufasha iki aka kanya? Ndifuza ko mwafasha mukareba ko nk'abantu baba ibyoye hafi aha ngaha, ndetse uko biri kose ntabwo barenza aha. Wabonye Ko amafaranga. mwese nza ndaza ndarira nsanga nibwo ibintu bikimara kuba nibwo nayumviye aha ngaha mperekeje umuntu. Noneho kemura ikibazo cy'uwo musaza, natwe tugiye gukora iperereza tumenye ngo ibintu byawe n'ibiki bakwibye. Urugi rwawe rukingura. Urugi njye ndaje nsanga ndakinguye ngira ngo nibeshye kuba nakinguye. Wakinguye ariko. Nakinguye. Okay. Ariko ngeze n'imbere nsanga nta Ubwo mafaranga arimo. wakinguye rero ureba neza amafaranga uraza kuyabona. Narebye ahantu hose mbika amafaranga. Niba wakinguye. Icyo wabuze ni amafaranga. Ni amafaranga. Angahe? Ubuze ntabwo amafaranga nakira abakiriya kuva mu gitondo numva nabaraga amafaranga nagendaga mbara. Okay, banza urebe neza ko uri buze kuyabona, nutayaza kuyabona. Ibyo ntabwo ari byo, ntabwo ari byo. Ikihutirwa ni ukwishyura uyu Ntabwo musaza. mwamunyemuye Hanyuma ikibazo. ukaza gukora iperereza. Ntakemura umutekano, ntakemura ibintu byose mwese nimumwishyure nimuze mumutabare. Nishyure Yagize uyu ikibazo musaza. ngo ndebe waramuteganya ntayizi se singize ntabwo nzi ibirimo. Wowe ufite amafaranga. Ikibazo cy'umusaza. Ntabwo 500. Ayandi. Ikibazo cy'umusaza hanyuma ibindi biraza gukurikiranwa hanyuma. Siko bimeze? Ntabwo 500. Ntayakuhe.